Ndaruvamo cyangwa uruvemo. Reka ubwire rero. Usanga uwo mugore, sibyo? Ubwo wenda afite ibyo ntafite, sinzi ibyo wari ukurikiye, umusange. Mama bebe. Umusange. Oya, ntiwongere no kunyita mama bebe n'umwana. Mwite. Ndamujyana. Mwite nde? Icyubahiro si Izi nazo ziba ziriho ivumbi. Aca bugufi. Oui. Mwaramutse. Meze ute? Ni amahoro? Karibu, ni mwicare. Papa Bebe se arahari? Uragenzwa n'amahoro se ahubwo? Eh, ni amahoro. Bebe rero usanga agiye. Igihe he? Ntabwo mbizi iby'abagabo se shaho. Yagiye. Ehe, nanje kumureba nyine namushakaga. Ni amahoro se? Eh, ni amahoro. None se? Utari usanga utugendera cyane ra? Eh? Utari usanga utugendera cyane. Eh, nuko mba ndi mu kazi kenshi. Eh, ariko uyu munsi bari ngombwa ko mbagenderera. Turakwakiriye. None se njye ntabwo nje ko bishima hejuru ibyabaye kuri biriya byabaye. Habaye iki? Ntabwo ubizi se? Ugize ibyago se? Ufiteho yenda hari ushobora kuba ufiteho amakuru makeya, ariko njye biriya byabaye bya Oya, ahubwo udatinze mu magambo, ni ibyago wagize, ni ubufasha ukeneye, habaye iki? Ni biriya byabaye ku mugabo wawe. Yabaye iki? Ntabwo amasaha amakuru ntabwo uyafite. Ndi mu gicuku ko nirirwa hano mu rugo nkora amasuku, nkoropa, ntabyo nzi. Ibyabaye kuri wa mupangayi wiwe, we na wa mupangayi wiwe. Uwuhe? Uriya, izina rye ntabwo ngibuka neza, ariko ibyo byabaye ndaho naje mu aho ngaho muri iki gipangu. Eh, ko wa mumama w'inzobe? Eh. Yego. Buriya umugabo wawe ntahaba rero, baba baramwiciye. Banze kumwishyura se? Eh? Banze Yagiye kumwishyura. Yagiye kwishyuza. Komeza umbwire. Nuko rero noneho rero nyir'umugore abaraje, ubwo ni umugabo we wenyine. Umugore wuriya mugabo uko utubera mu mazu? Eh. Yego. Ariko asanga umugore we n'umugabo wawe bari mu cyumba. Bakora iki? Gusa ibyo bakoraga ntabwo byumva. Ariko Ese abantu iyo bagiye mu cyumba baba bagiye gukora iki? Umugabo wanjye? Eh. Ku mugore w'abandi? Umugore w'abandi. Nuko? Nuko rero noneho ariko nyir'umugore yaje asanga umugabo wawe yamaze kwikuramo iki? Imyenda. Ubwo n'amapantaro bari bavuyemo bambaye ukuri, ndabyumva. Ibyo nabyo birashoboka, ariko noneho birangiye, noneho umugabo w'uwo mugore aza akibyumva yahise aza avuza induru. Nanjye rero kubera ndimo aho ngaho mu gipangu, nanjye mpita ngenda muri cya gihiriri ngiye kureba ibibaye. Uhuruye? Eh, mpuruye nyine nk'umuntu. Mwari mubonye inkuru ishyushye mugiye kuyikota. Eh, noneho mpageze nsanga bamaze kumwicaza hasi. Umugabo wanjye? Eh. Ariko imyenda nyine yayikuyemo Ariko yo abagabo hejuru. babaye. Hasi we yari yambaye. Noneho birangiye wa mugabo nyir'umugore mbona ashatse gukubita umugabo wawe, mba ndamukijije. Noneho maze kumukiza, birangiye bamuca 2 miliyoni. Kagira umuntu. Cash. 2 miliyoni yazitanze cash? Oya, ntabwo yazitanze cash. Ahubwo yazishyuye kuri Kuri telefone. telefone? Eh. Ariko Mana, ukabona umutungo wo mu rugo urayoyoka, uyoyoka, uyoyoka, ati: "Mugabo wanjye, bimeze bite?" Kumba ahora yatanga mu bagore. Oya, biriya biraba ku bagabo bose. Wowe se byakubayeho? Njye ntabwo birambaho. Naho rero. Ariko ejo ku bagabo byabaye. bose se, uriya ruguru we wari wumva abikora? Wowe wari wabikora? Byabaye kuri papa wawe se? Byabaye kuri so? Ntabwo Kubera ko byabaye tuvuga kuri ko papa, bibaho, nta ariko bibaho. uriya byabayeho ni umugabo mugenzi wanjye. Noneho birangiye, cyatumye Numva, ni umugabo mugenzi, ariko uranamushyigikiye. Ntabwo mushyigikiye. Urakoze. Icyatumye nza rero ahangaha, nje kumureba, yari yenyemera agafanta nk'umuntu wamutabaye, mbona bamumereye nabi. Fanta y'ubusambanyi se? Oya, ntabwo ari fanta y'ubusambanyi. Yewe. Nk'umuntu wamukijije. Wamukijije, warakoze rero, uri intwari. Ahubwo reka ngende. Naho genda, naza nzamubwira aze aguhereze iyo fanta yawe. Nta kibazo, Waramufashije. nta kibazo, ndi munamuhamagare kuri telefone. Ariko Mana we, kumiro uriya mugabo koko! Ariko abagabo b'iyi minsi babaye bate? Babaye bate? 2 miliyoni ku mugore w'abandi! Ubonye ngo 2 miliyoni zigendere ku busa? Eh? Nawe uririrwa wihiringa ati: "Mugabo mwiza, reka dufate agakeredi tugende tugure akabanza, tugire gute," aho kugira ngo inzu izamuke, yibereye mu bagore b'abandi, ayaterera inyoni. Ubu se keredi y'abandi ya banki, ko banki itinginga? Ariko Mana, tureberera ingo zacu. Chérie, meze ute se? Ndaho, meze neza, ntabwo ushobora kubyumva. Biragaragara no ku maso. Ubwo reka mbanze nguhe agacyayi, mugabo wanjye. Namuha akacyayi. Wari ugaherutse se? Ni akamata se? Ntabwo nateka mu karo. Apo, siko ibintu biri guhinduka. Biri guhinduka do. Aho we! Hari isukari? Ukunda isukari? Ah, yishyireho, ko ntawe muganga se yambujije. Reka reka. Kare. Ay, ubwo ni ubukene. Amaze igihe kinini ntanywa isukari, none ndayibonye. Sha, mbanze nkubaze. Mbwira wowe, iyo mbona na kiriya kigabo, ntiwaba wabanje gufuhamo? Ah, buriya umutima wanjye ntabwo wari uri hamwe, ariko kubera ukuntu nkwizera kandi nkanakwemera, mfite gahunda z'uko uko biri bugende kose. Siri kuyarya se? Akira. Chérie, ufite ubwenge. Ehe, yewe ndi umugore w'i Kigali reka. Iyo nza kukugira kera, mba narakize, ubu nanjye mba ngenda hicaye nk'abandi bose. Umukecuru wawe se ubona hari ikintu ari gutekereza? Kare, ntukansubize muri buriya buzima. Ntacyo uriya mukecuru rega ari kukugezaho. Sha, ntukansubize mu buzima Urya bwanjye. akamayoneze se? Mayoneze niwe urashaka ko nzaturika? Reba ukuntu inda isigaye ingana, nsigaye ndya inyama wagira ngo ndi twaba mpinduye umushi ku ngufu. Shashira umaze Ndi intare se? Ariko amafaranga y'umugabo w'abandi amaze kukubyibushya pe. Aba agomba kuyabyibuha muri gafite umugore mwiza. Ngaho muryoherwe. Wese ntabwo urya umugati? Sha Mana, ni nazindutse. Harya mu mugati naho bashyiramo mayoneze? Hey, bashyiramo, mushyire. Biguteye indwara, ntabwo nabimenyereye, bishobora kungwa nabi. Yego Mana, bashyiramo, Mana yanjye. Ahubwo reka mbanzemo amazi. Oh, uyu mwana watuma anywa amazi shaho. Gatanu ko abagore batwite bigenda, bahora banywa amazi. Kutari kurya se? Ntabwo utegereje. Wowe ntabwo urya akagati se? Gushyira akamayoneze. Muri mayoneze nayo bayishyira mu mugati se? Ariko Mana yanjye, ibyo bintu kare kare. Mbese ntabwo uzi ko bayishyira mu mugati? Ntabwo mbizi ibyo bintu rwose, n'ubwa mbere nabibonye. By'ahantu hose ndayirya, umva, no muri dodo nshyiramo. Eh, chérie, niyo mpamvu usigaye ungana na Mukarushanga sha, wa mugore. Umva, ndya buri munsi man, mbega utuntu. Ayo ntabwo bajya bakora cheers. Tuyazi ku cyayi. Ubuzima bwarahindutse. Tugomba kugusohokana, tukajya tujya ahantu nkakugurira fanta, urumva, ukanywa, tukarya ifi, tukarya ifiriti, urumva, ukayisomeza. Harya bayisomeza iki? Bayisomeza amata. Amata? Wanyweye fanta ukanywa n'amata? Ariko chérie, tuve muri ibi. None nzabigera amafaranga ko yabonetse se? Ntatumeze. Ahubwo chérie, rwatsi tukazimuka. Twimuka? Tukava muri uru ruzu, ruranasa nabi. Siko ibyo bintu nabitekereje nijoro ndyamye. Kubera ko maze iminsi mbona uriya mugabo andeba nabi. Ejo bundi siko nagiye gusenga akandeba nabi. Mwarahuye? Twarahuye. Yesu akantu. Oui. Tujye vuba vuba. Oui. Mwaramutse. Mwaramutse. Ariko we, ayayaya, icyayi, umugati, mayoneze, cyokoreye ifaranga rikubise yaroroha koko ye, niko ye. Iki se kandi? Ndabibona mumeze neza, nta kibazo yewe, ubuzima ndabona bwarahindutse. Oya, bigomba guhinduka. None se ko atariwo mugabane twagabanye, tugomba guhindurirwa amateka. Umwana yahinduriwe. Cyane, si ubibona se? Ndi kubibona. Nsigaye nywa amazi, nashaka nkanywa icyayi cy'amata, mayoneze ibihari. Chéri nawe muzanira agakombe tumusukire Ariko icyayi. ibintu by'ubuntu koko biraryoha. None se mayoneze n'umugati n'icyayi n'amazi? Byose ntibijya mu nda. Yuuu! Sha. Wambwiye se tukagusukira agacyayi? Oya, njye ntabwo nywa icyayi, ntacyo nshaka, ntabwo ngiye menyereye kunywa icyayi na mayoneze. Byakugwa nabi wa mugani wabimenyereye. Ntabwo nabimenyereye. None rero amakuru? Amakuru ni meza, njyewe ndagushaka. Ni ubuhoro se? Oya, ntabwo ari ubuhoro. Si ubizi se? Byagenze bite se? Nkeneye amafaranga. Amafaranga avuye he se? Ariko noneho amafaranga y'iki? Muzi ko ari amafaranga mwayajya mwenyine, cyangwa muzi ko nta makuru mfite? Naje nje mfite amakuru ahagije. Ahubwo mumereze nigendere, ntabwo ngewe ibi ngibi ari byo byanzanye, nta byayi byanyu nshaka. Amafaranga dufite se twebwe? Ese ni Twarayakoreye, ntabwo ari ay'ubuntu. Sinzarebe. Ariko mwayakoreye? Twarayakoreye nyine se, wa bantu None se nabo si babona inkora? amafaranga bakoze. Ko madamu mwayakoreye? Twarayakoreye, umuntu abona amafaranga yakoze. Umugore wanjye asigaye afite akazi, nanjye mfite akazi. Niyo mpamvu nakubwiye ngo byarahindutse, twahinduriwe amateka. Akazi wabonye ko ari akazi ka mbere kaguhiriye, cyangwa n'ubusanzwe niko kazi usanzwe ukora? Akahe kazi se? Njyewe narakoze mbona amafaranga. Rero ahubwo wowe za neza tuguha amafaranga. Abanyakigali we sha, ntabwo mworoshye. Ndakura mumpereze nigendere. Wowe k'umugati se? Uretse gato, umwana nta mata afite. Mituweli warambwiye ngo uzanyohereza amafaranga yo kuzishyura, ntabwo wigeze uzishyura. Amashuri yaratangiye, ntabwo wigeze wishyurira abana amashuri. Nshaka amafaranga nkigendera, wa mugabo we ugasigarana n'ikizubazuba cyawe. Ariko chéri, noneho turabigenza gute ko ubona yaje yisize insenda? Aho gushira umugani tumuha umwanzuro. Umva nkubwire wa kagore we. Soni, None se utagira ngo si ndakwishimiye. umwanzuro ushaka? Niba byari Ariko se- Umwanzuro ushaka? Utatumenyereye icyayi. Soni, umpa umwanzuro wowe. Si amafaranga? Wowe ntabwo ugomba kumpa umwanzuro, ndanakwiyamye. Icara ariko baguha amafaranga. Icara, icara. Tuzatuganire, sibyo? Twarakoze, icara. Tuganire. Koze. Nakubwiye ngo urwego tugezemo ntabwo ari ngombwa ibintu bya gururu gururu gururu, ninde uciye aha, ni runaka uciye aha, ninde. Ubu dusigaye tugenda muri pause gake gake. Tubwiye icyo ushaka tukigukorere, nako wanabimbwiye. Mpereza amafaranga. Chéri, mu urwo rwego. Chéri, mafone mwereke. Yo kudusaka. Uzi urwo rwego rwanyu wundi ubone. Ngiye kugushyiriraho amafaranga, ariko urusaku rwawe nunaza. Mpereza se, ariko wimbwira byinshi. Icyo nshaka ni amafaranga. Ukene mubayeho Hari ikindi nabi. mukeneyeho? Ukene mubayeho nabi. Ese Shyiramo urashaka none. ngaho ubundi? Cyane ni wowe ujya Ayo muhanda gutanga. yazo, ayo twari twavuganye ubushize. Mwebwe mujya gucuruza ubuzima, gucuruza umubiri nako. Ariko abo nabona. Ese bari gukomanga Ntabwo ahangaha? bayoberwa ko umuntu ari no gufata breakfast mu by'ukuri. Nyuma y'uyu nguyu se yaza nta kimutera? Basanga barabahuruje. Kiraho. Shyiraho 100,000. Ntabwo 100 baryemera. Ngaho. Muri miliyoni cyangwa muzi ko ntabyo nzi? Se washyize Ndavuze ngo mumpereze. Nyakwihere, washyizemo nimero se y'icyo? Ariko yashyizeho 100,000, wayabonye? Yaje. Kubona yaje. Umva, ntabwo njya nkwizera, ariko mbanze ndebe ko wayashizeho. Ndabona ufite umunwa urenze, wagira ngo wabonye Nyagasani, nawe azaguta. Tegereza uzabibona, uramukiye Reka usuhuza abana. ngende buri kwezi suhuza abana. Wirirwe nako. Nigendere. Nubwo nari kuzagira amahoro. Tu. Chéri, mwihorera. Umukozi ari ikintu namukorera rero, buriya najyana 100,000 se ngo azagatwara buri kwezi azadukura he? Si ushaka ko twimukiraho ubundi? Dufite gahunda zo kwimuka, tuzajya na Norvège. Amafaranga dufite atwemerera gutura muri kano kajagari, tuzajya na Norvège. Urumva, tuzashaka inzu nubwo yaba igeretse rimwe, ariko natwe tube mu nzu igeretse. Umenye ko amafaranga ashira ariko. Pe. Atahutse. Ase chéri, kuba wafunze ufite ubwoba? Arembese. Ite chéri? Ayaya, umeze ute se? Ko Imana ibishaka. Eh? Ko Imana ibishaka. Ubaye iki? Wankundiye. Yagenze bite se? Wankundiye, wakubona mu mapantaro watebeje, wagira ngo uri umugabo muzima. Amakuru nayamenye, babimbwiye hari nta nkuru ivugira ubusa ku musozi. Yagenze bite? Jyana uvuga ko ntabyo uzi. Reka, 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 ngo amakuru? Chéri, wabaye iki se, ko nagusize mu rugo uri muzima, nta kibazo ufite, kakanya ubaye iki? Uranapfuye. Wa mukozi arahari se? Uwuhe? Umukozi wacu. Ngiye ngo ugiye kumbaza wa mugore no hariya ruguru mu bapangayi. Eh, ngo? Nageze ngo uri kumbaza wa mugore wa hariya mu bapangayi. Se? Nywa amazi, wabona ariwe uri kuguhamagara. Ndikunda nimero ku kazi. Ewe. Nimero ku kazi, nimero ku kazi. Arabizi, shyira aho ngaho. Arabizi. Nywa amazi, nywa amazi. Oya. Ufite icyaka aho uba wiriwe, ibyo uba wiriwemo tuba twabyumvishe, inkuru yangezeho. Se chéri, uko wakira umugabo uvuye ku kazi? Uwuhe mugabo? No kuzana sandali Uwuhe mu mugabo? Hari miliyoni 2 wampaye kugira ngo nze kukwakira. Ndakwakira hejuru y'iki? Vuga, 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 uzi kuvuga. Ngo iki? Uri hariya asa nuko wavugaga. Barambeshyera. Agatsindo, uzi kwigira injiji. Bande bakubeshyera se? Mupfiki, mupfiki? Si umugabo mugenzi wawe ntiyubatse? Ni za miliyoni 2 za banki nafashe. Izihe? Naziguze. Ntabwo ndi kukubaza iza miliyoni 2 za banki, ndi kukubaza izo wahaye uriya mugore wa hariya mu bapangayi bacu. Barambeshyera. Bande se? Chéri, mba utangiye ku kazi nabo bamereye nabi. Rega ntabwo ari ku kazi. Chéri, reka, reka, reka ubwo ijambo rimwe, sibyo? Usubireyo mwongere. Ndabona utangiye kunyakira nkaho utabishaka. Ibiki se? Gusa umbwiye ibihumbi icyo kirabize umbeshyera. Eh? Imodoka sinzi ifite, hari imodoka nagurishije, hari ikibazo na kimwe kiri mu rugo gihari? Umujinya ufite. Wigize nkana. Hmm? Urakomeza unangire umutima cyangwa urambwira? Chéri, na wapi, reka, reka, urabikubwiye yashaka kuduteranya, nta kibazo rwose gihari. Kamubwire rero, nutambwira ukuri kose, ndakubwiza ukuri, urabizi sinjya mbeshya, sinjya nkina. Yego. Ndaruvamo cyangwa uruvemo. Reka ubwire rero. Usanga uwo mugore, sibyo? Ubwo wenda afite ibyo ntafite, sinzi ibyo yarukurikiye, umusange. Mama bébé. Umusange. Oya, ntiwongere no kunyita mama bébé, n'umwana Nite ndamujyana. Nite nde? N'umwana ndamujyana. Reka ubwire rero, reka ubwire rero, reka ubwire rero.